umwana ararira anyita umukozi ngo nge ngo nahawe akazi ko kurera umwana ngo ndi umukozi koko mugiye nje nca kwitwa papa umwana akanyita umukozi byose ni kwera we baba baba wagejeje ukanyumva koko wagejeje ukamagaciro baba ehe magambora arambye ati ngarashaka kuzakwitegura neza ngo igihe cyawe cy'urumbo cyarakize ngarakize igihe cyawe cy'uburumboke ngo noneho ngarashaka kuzagutegura neza afate imiti ashire mu cyo kunywa ubwo ni ikinini ariko bacumugane ngo ijya bapfubirwa n'abapfumu namamagara ngo ngurire ntago nzabyanga umukara wikiri ushobora kugenda uvuga kugiye kujya iby'abapfumu ahubwo ugasanganiwe bariye ikindi kandi urugo rwe ntabwo rinjya rusenya niwe warwisenyeye ubwo rero ibizamuba biramureba sekibi sekibi we ko kongwe Kongwe. Arimo babu. Ko hano. Ko. Ni wari gukora wambabari ukajya arahirya hamwe vava kunda kumwera. Hamwe jo bundi bamukuye ukareba ko ari hari ukamuzana Hmm? Ngende murebe rwose n'usanga ni uko ara bameze kose n'umusigeyo ariko muzana kibazo ufite ni uko ugiye kuzajya wera gusimukana n'umwana utabyaye umwana umwana utari uwawe kwerewe uri guhakurushya gusteresa aseko n'ibyo kwe koreka nkubwire uri umusore sibyo akuzabyara ugira impuhwe uyu mwana ari bigiye yaririye sibyo ndamuhiki muherezi iki muhibere mukorere iki n'ese wavugishije Frantine muvugishe se muvugishe mukuru we ese ko mwirirwana hano wowe ntago muganira ntago ubona uri amuruko nameze koreka nkubwire uri hano amabaraso yange sibyo rero ntago naterereye nubwo yambereye ikigoryi akaba yabarabaye ikirumbo ariko ntabwo namurekera aho ngaho umuntu abagomba kuvugana na umufite ububasha bwose ukwiriye kumubuzwa amakondisiyo atagomba kurengaho ko ibyo byihoyere ibintu ngiye ndi kukubwira ni ibintu by'ukuri kandi ngiye reka nkubwize ukuri waba ushareka nkwereke fata umwanzuro nze nkwereke ukuntu nafasha gukaza ingamba wowe ufashe umwanzuro wawe ntarengwa ukamubwira kondisi ukamubwira ati nuzajya urenza izi size nizi cyangwa se ukajya mu kubara izi size nizi kongwe ntazajya gukingurira aha ngaha njyewe nahita byose mbikora nkahita mbisoza nkahita nkwereka yuko njyewe ndi umwizerwa muri kamubazi hari uko ntageze ubundi ibyo byihorere sibyo ibyo ni byanjye n'ubu ni nabyo ndimo ahubwo reka nkubaze ese ubundi ko muvuga ngo se uyu mwana yaje aha ngaha wigeze umubona eh naramubonye cyane Wabonye se ari umugabo umeze ute nyine ni akagabo kananutse karekare k'uruzingo gafite uruhara kameze nyine nk'akantu gashaje nyine ngenekeranyije arimo hagati y'imyaka 45 na 50 aho ngaho hari ayirimo rwose ariko rero hari n'abantu batagira impuhwe kabone na nyina w'uyu mwana ariko ari ikigoryi nta mpuhwe agira n'uwo mugabo koko niba n'uyu mwana ari uwe nta mpuhwe agira pe umugabo ese ubundi umugabo araza ngo umwana nuwe kandi tiravo yahindukira ati umwana ni uwanjye tiravo se ibya tiravo rero mabuja uko ubyumva nawe niko mbyumva ubwo nyine gusa neza Frantine yaramuzanye aramutwereka umugabo wanjye kakamotari kari kambaye n'ijire yashaje n'ibikote bibi hanyuma na tira vero nawe akaza akavuga ibyo ngibyo ubu ngubu mu by'ukuri ngiye kwanariza byarananiye ngo mbashe kumenya se w'umwana
ahubwo nkamwe abantu bakuru ugomba gushaka amakuru akaza yuzuye mbako ibyo bintu bonde nta n'ikindi ndimo muri no n'iryo perereza ndimo kandi biraza kujya hagaragara okay mfasha yano ndabere papa yano ndabere papa yano mujyanye uyu mwana mureke mureke ngumane nako ne wagendurana nawe mu nzira n'umuntu w'umusore we genda ndabere papa n'umusangi yo hirya ntuzu ubusa pe uzumuzanye No kuri ku bwanje ntabwo mba nifuza ko twamara iminsi ibiri tutavugana kuko akenshi iyo tuvuganye hari ijambo rinde mu mutima uko byagenda kose biba ari ingenzi gusa noneho nawe urabibona kumaze gukira oye maze kugira akabara rwose bumaze kugaruka ntago ntekereza ko kwa Kayitesi ari ahantu ubuzima bwawe buri burundu sinzi niba nawe ujye ubitekereza Sasa njyewe ndi gushyira imbaraga nyinshi mu kugushakira akazi. Hari ahantu nabajije ntegereje ko bampamagara. Ku bw'amahirwe baramutse bambwiye ko hari umwanya ukaba wahabona akazi ukajya gukora cyaba ari kimwe mu bintu by'ingenzi. Urabona nk'aha ni wanjye. Igeto yanjye. Nishyura make. Biragaragara makeya kandi nta nubwo ari uko ntajya no mu yisumbuye. Ariko kubera ko umuntu akeneye se wendeje uve ku rwego rumwe uje ku rundi ni imibare uba wakoze imibare bigomba kubaho rero igitekerezo cyanjye nuko nawe wabona akazi ugatangira kwikorera gukora amafaranga ukayabona nawe ugatangira kwiba ukava kwa Kayitesi ntago ntekereza yego yaradufashije yaragufashije umeze neza ariko nanone ntago ariho ubuzima bwawe bwashingira urumva nawe ugomba kwiyubaka ibintu byose wanyuzemo bahafofo ibiki byose ukabiformata mu mutwe wawe ukareba ko hari intambwe watera ukava ku rwego rumwe ukagera no ku rundi kandi iki ni ikintu kigomba kuba cyihuta mu buryo bwose bushoboka icyifuzo cyanjye ni uko wava kwa Kayitesi nibindi byose ibindi bibazo byose wagira wenda wabona byirinze regura umusore nibyo pe noneho hakazamo nabiriya biza buri munsi Kalisa iki ukaba ubihunze rwose Faustin reka mushimiye ko uhora untekereza kuva kera oya urumva ibyo byo ntago ari na ngombwa gushima mare regura umukuru wanjye umuvandimwe igihe kiri kuba kirekire mfasha kandi kigaragara nuko hari byiza uba utekereza kuri nge akazi bose reka nkubwize uko biriya bya Kalisa byo biramangayikishije kuko buriya kubona umuntu ashobora kuzira ubusa kubona umuntu icyo cyo ni urundi rwego gusa wowe icyo nakwisabira mu gihe akazi kaba kabonetse urabona ubuzima muri iyi minsi burakakaye uzemera gukoresha imbaraga nyinshi zishoboka uzemera kuvunika bishoboka ariko nyine ni ukwiyubaka erega mani yaba uriya mugore n'ibindi n'abandi bagiye bakubona nabo bazaterwa ipfunwa ahubwo no kukubona uri umusore umeze neza uhagaze bwumva cyane rwose bitari ibyo ntabwo njye nishimishije ko utinda hariya hantu nacyo ndifuza kuba nava ku rwego rumwe nagera ku rundi nkibaka urabona nyuma yuko biriya byose bimbayeho nkeneye kwiyubaka koko ni ikintu cy'ingenzi urabona ahantu nari maze kugera nari mfite inzu nini maze kwiyubaka bihagije biriya byibagirwe ni nacyo nyine ubuzima nicyo butwigisha kure wagera hasi wagera aho hose wahava isaha ku isaha ariko icya mbere aka kanya ntago nishimiye ko ukomeza gutinda kwa Kayitesi sinzi niba ubyumva akazi ninkabona nta kindi wa mugani wawe uko regana wakomeza kukubona aho ngaho nawe ashobora kugira ibindi bitekerezo utamenye kandi wenda uyu muntu kuki atava kandi warakize umeze neza ntekereza ko igihe kigeze nicyo gihe ibindi tuzagenda tubirebaho gake gake Rantine ndababaye umve ngo ndababaye ndi mu kababaro kamwe ku rwego rwo hejuru Mabuja yambwiye nabi mukuru wawe yambwiye nabi birambabaza n'ubu natawe umutwe ndacyatekereza ku bintu yambwiye nzize iki nzize uwo mwana wawe
Nje sinzi ukuntu nzajya nzira umwana wawe nkaha nje mba nakubwiye ngo ugende wowe. Njewe aha ngaha nzajya nkora akazi kanzanye njewe nzo no kwirwa ncunga umwana wawe. Tujye tuvugisha ukuri. Kari uko umuntu agenda agahura n'akarengane, umuntu akarengana ugasanga arimo kuzira ubusa. Njye mu nshingano nahawe nza muri uno rugo uwo mwana yari arimo, ku buryo bajya kunuka ijuru uwo mwana wawe. Niba ubugiye wagiye umufata uwo mwana wawe ukamutwara, ukamujyana ukareka kumusiga aha ngaha nkantukije. Ko umwana ararenga umwana muziranenge sibyo ngo basi mbabarire babarira pe ntabwo nari nzi ko ari gutya bimeze gusa urabizi ntabwo najya mu kabari ngo njyane umwana umwana aracyari mutoya sinamujyana mu kabari hanyuma niba uzi uko umwana utamujyana mu kabari se wazagiye uguma aha ngaha ahubwo niba ari n'inzoga ushaka kugenda ukaziguruka ukicara ngaho ukazinywera aha ngaha uri kumwe n'umwana wawe ntabwo ibyo ngibyo byo byashoboka ngo reka nkubwire cyururuka ahubwo igihe nikigera nzakugurira akantu nzakwiyemba sibyo ihangane wikomeza kubabara bitewe nanjye akubundi wabaye iki warwaye ibiki ngije kuri warwaye ibiki bituma buri gihe cyose ushaka inzoga buri gihe cyose ujya kunywa inzoga yaba saa sita ya mu gitondo yaba nijoro ugataha yarubika ubundi byagenze bite kandi singusabye imbabazi kuko ndi kubona ukaza umujinya ni toroma ni ibiki narasaza ngiye narasaza buriya aba hari impamvu nyine iyo mpamvu ni iyi iyo mpamvu yimbwire nanjye nyimenye noneho nanjye sinzajye nkurenganya nzajye menya ngo impamvu ni iyi ngiyi ntabwo igihe kiragira cyo kuyikubwira ariko nzabikubwira sibyo ariko no kuzajya undenganyiriza umwana ngo umuhore amakosa mwese ntabwo ari wowe watumye bantu ariko amakosa umwana utumye bagutuka ni wowe watumye bantu amakosa barayanjye nasa yagiye ngasanga ngarimo ngo kurira ngari kwitera mu bicu noneho ngo naho wari wamusize ngo yarari hafi guhanuka ngo yikubite hasi ubwo ibyo mba ndabizize kandi yasanze ndi muki ndimo ndoza amasahani uyu nguyu ntabwo waje byari byiriga mwese nzabigenza gute kashya ikibazo mba mfite uzajya ubyihanganira sibyo ubyihangana hari igihe kwihangana kugira ariko kukageraho ngo kwa kwihangana kugashira ni ukuri kw'Imana ntabwo ntekereza ukuntu njyewe nzira umwana nabyaye uwamubyaye yagiye yomonganye dore ko ari no komongana ubwo ibyo bintu njyewe uri kumva njyewe nagumye mbyishingira si ubwo ibyo byazabyariye byangiza kukize uzi ko hari igihe byazanarangira bananyirukanye njyewe nakuranga n'udufaranga gabanya nyine ibyo urimo ureka ubwo bucucu urimo uzajya umenya umwana wawe yego nabyumvishe ubwo ngubwo rero guhera aka kanya ntuzajya wumva ushaka inzoga uzajya uzintuma njye kuzikugurira hariya haruguru mu isantere sawa iyi nayo ntigucike ni filime nshya yitwa My Wife nyuma y'uko Bora na Jessica bakoze ubukwe Jessica agasezeranya Bora ko azamurerera umwana Bora yaje gukura impanuka ikomeye cyane ku buryo no kwa muganga byananiranye baramusezerera ategereza gupfa mu ibanga rikomeye Jessica nubwo abana na Bora ntabwo yigeze amukunda plani zose urazizi sibyo ndazizi plani zose urazizi n'ibi byo kubana nawe bikagera ku murenge ni ibintu tuzi twapanze muri magambo I know genaye tubiziranye ahubwo wari umugambi yacuze n'umusore bakundanaga maze imitungo bayigabane urumva ngiye kugwe hamwe uruhinja ni ukuri ko Imana birandambe nibuze ikintu ndambirwa n'iki kirimo kimaze kungera hanga kuguheha Jessica arifuza ko umugabo we yapfa maze imitungo akayegukana
nucikwe n'iyi filime dore ko ari filime nziza yagufasha no mu buzima busanzwe ugakuramo amasomo. Wihe ngo ugiye kwambika impeta shere wanjye rwose nanjye nicaye imbere ndi gufana ku mutima wanjye nzi plan rero niba udashaka gupfa you don't wanna die. You don't want to be dead. But I'll kill you. Iguca kuri The Same Blood TV. Nyarukira yurebe kuko episode ya mbere tayari yahageze.